Ndabashimira cyane kuba mukurikira ibiganiro byacu tubagezaho kuri Rwagakoco Live TV. Amahoro n'ubuntu biva ku Mana ntibikomeze kubana namwe mwese. Njye muri kumva ndi Fred. Uyu munsi tugiye kubagezaho rero igitabo cy'imigani, imigani ya Salomo mwene Dawidi, umwami w'Abisiraheli. Niyo kumenyesha ubwenge n'ibibwirizwa, niyo gusobanura amagambo y'ubuhanga, niyo ihesha ubwenge bw'imigenzereze no gukiranuka no gutunganya no kutabera. Niyo iha umuswa kujijuka, n'umusore ikamuha kumenya no kugira amakenga, kugira ngo umunyabwenge atege amatwi yunguke ubwenge, kandi umuhanga agere ku migambi itunganye, amenye gusobanura imigani n'amarenga kandi n'amagambo y'ibisakuzo by'abanyabwenge. Ahugura kureka ingeso mbi. Kubaha Uwiteka ni ishingiro ryo kumenya, ariko umupfapfa ahinyura ubwenge n'ibibwirizwa. Mwana wanjye, jya wumva icyo so akwigisha, kandi we kureka icyo nyoko agutegeka. Bizakubera imitamirizo y'imbabazi ku mutwe n'imikufi mu ijosi. Mwana wanjye, abanyabyaha nibakoshya ntukemere, nibavuga bati: "Ngwino tujyane, twubikire kuvusha amaraso, ducire ibice abatariho urubanza, tubahore ubusa, tubamire bungura ari bazima nk'uko imva imira abantu, ndetse ari bataraga bakamanuka bajya nk'abamanuka bajya muri rwa rwobo, tuzabona ibintu byiza byinshi kandi tuzuzuza amazu yacu iminyago. Uzakubira hamwe natwe, twese tuzagira uruhago rumwe." Mwana wanjye, ntukajyane nabo, urinde ibirenge byawe kujya mu nzira yabo, kuko ibirenge byabo byirukira gukora ibibi kandi bihutira kuvusha amaraso. Gutega umutego ikiguruka kiwureba ni ukurushywa n'ubusa. Amaraso bubikira ni ayabo ubwabo, ubugingo bwabo ubwabo nibwo bubikira ibico. Uko niko inzira z'urarikira indamu wese zimeze, iryo rari ryica bene ryo. Bwenge arahugura, Bwenge arangururira mu nzira, yumvikanisha ijwi rye mu miharuro, aterera hejuru mu mahuriro yo mu marembo, mu midugudu niho yumvikanishirizamo amagambo ye ngo: "Yemwe mwabaswa mwe, muzakunda ubuswa mugeze ryari? Namwe bakobanyi, muzageza ryari kwishimira ubukobanyi bwanyu n'abapfu mukanga kumenya ubwenge? Nimuhindurwe n'imiburo yanjye. Dore nzabasukaho umwuka wanjye, nzabamenyesha amagambo yanjye. Narabahamagaye muraninira, nabaramburiye ukuboko ntihagira ubyitaho. Ahubwo mwahinyuye inama zanjye zose, no kubacyaha kwanjye ntimubyitaho. Nuko nanjye rero nzabakina ku mubyimba mwagize ibyago, nzabaseka icyo mwatinyaga kibagezeho, igihe muzatungurwa n'ubwoba umugaru, ibyago byanyu bikaza nka serwakira, igihe umubabaro n'uburibwe bizabageraho, nibwo bazantakambira nk'abihorera, bazanshakana umwete ntibazambona, kuko banze kuwumenya kandi ntibahisemo kubaha Uwiteka. Ntibemeye inama zanjye, bahinyuye guhana kwanjye kose. Nicyo gituma bazarya ibiva mu ngeso zabo mbi, kandi bazahazwa n'imigambi yabo. Ubuhemu bw'abaswa buzabicisha, kandi kugubwa neza kw'abapfu kuzabarimbura. Ariko unyumvira wese azaba amahoro adendeze kandi atikanga ikibi." Amena. Igice cya kabiri, akavuro k'ubwenge. Mwana wanjye, niwemera amagambo yanjye ugakomeza amategeko yanjye, bituma utegera ubwenge amatwi, umutima wawe ukawuhugurira kujijuka. Niba uririra ubwenge bwo guhitamo, kandi ijwi ryawe ukarangurura urihamagaza kujijuka, ukabushaka nk'ifeza, ubugenzura nk'ugenzura ubutunzi buhishwe, nibwo uzamenya kubaha Uwiteka icyo ari cyo.